Nasize yagiye. Muze yahise agaruka. Arihe nyine munyereka. Mubaze. Umva wa mugore we, nakubwiye ko utazajya kumbaza gahunda z'urugo. Njyewe kibe. Nsogo. Ushaka iki? Ariko ushaka kunyica. Shenguka imbere vuba. Imbere. Ushaka kunyica. Ndakubaza ibiryo warangiza ukambwira ngo nimbaze umugabo wanjye n'abana banjye. Wowe uri igiki? Nturi umwana wanjye. We ntabwo uri umwana wanjye. Mbere ya myenda myambare mbitekere. Agenda ubibaze abana bawe. Umuhungu arwaye mu mutwe. Ubundi umeze ute? Ngaho ubu ngubu n'abaturage ntibaba Reka nkubwire aho wanigiye, aho wafashe umwanzuro wo kuniga, kunyereka ko ushaka kunyica. Nabuze ubwenge bwibutse. Sinzi aho imyenda yawe n'ibiryo, sinzi aho ubaza umugabo wawe n'abana bawe. Umva itangazo njya kugutangariza amatwi atumva wowe. Umva amatwi. Uri kuryumva itangazo nshaka kugutangariza. Uko wicaye, aba ari kurajya wirirwa wicaye, aba ari kurara wicaye. Nurenga hano ukinjira mu iyi nzu.